nakomeje kwicara nitangira igitama sinzi uko narebye hahandi umurwayi wanjye yanyuze bankubitanya amaso na muganga wabonaga yakunje isura akinkubita amaso ahita ndebura noneho igitima cyaradiye ntangira gutekereza wa mugabo ari muzima nongera kumubona ubwo namuzanaga nongeraho ntangira kumubona ari mu isanduku aho niho numvise nsa n'ugiye kure cyane wa muganga akomeza kumpamagara n'utugufu duke ndahaguruka nerekaho wa muganga yarari nkimugeraho arambwira ati ni wowe uri kumwe n'uriya mugabo uje mu kanya rembye ndamusubiza nti utambwira ko apfuye muga ndamusubiza nti arambwira ati byo hari ubikubwiye wowe nsubiza ikibazo nkubajije muganga bitamusubiza nti ni ngewe arambwira ati ngaho akira uje kwishyura imiti turamukoreshaho kandi nutinda umenye kusanga apfuye Muganga yambwiye gutyo nibutse ko narindi muri siporo kandi nkaba nta niripfumuye nari nitwaje kuko nari muri siporo cyakicyo nakora ngo mbone amafaranga make wenda ndamire uwo murwayi wari ugiye gushyira mu mwuka ariko ndakibura mvuga nti muga wakwihangana mukamfasha wenda mukaramira ubuzima bwe ko nta mafaranga nagendanye byibuze nkajya kuyashaka ariko umurwayi wanjye atabaguye mu maboko kandi hari icyo mwashoboraga gukora karamuka Navuze gutyo mbona umuganga aranyitegereje mbona umujinyi urimo uramubungabunga mu maso ku buryo natangiye kugira ubwoba ntangira kwigira inyuma ngo atankubita aravuga atumva mbese muzi ko dukorera amabuye se ndajya kubafasha narababyaye abandi baboneza urubyaro ntimwabyaraga iyo mujya mu kuboneza umwari iyo mujya mu kuboneza mwari kubura yo kwishyura niba nta mafaranga mufite ahubwo mbwira nigire kureba abandi ne kwirwa mpfusha amaboko yanjye ubusa muganga nese mubwira nti ariko ndarengana muga ubuse murambwira ngo nari kuboneza urubyaro urabona umugabo ungana kuriya namubyara aransubiza ati niba atari we wamubyaye ariko ni mwene wanyu mbwira we kuntesha umwanya urayigura cyangwa ntago imiti uyigura muganga yavuze gutyo noneho mbona nta mikino natangiye gutekereza ukuntu ndi gutukwa hejuru yuko ari umuntu ntazi natoraguye ku muhanda kandi w'umujura nashatse kumusiga ngo nigendere ariko nanone umutima uranga nashatse kureba uwo muganga nibaza ukuntu Imana iba yarahaye umuntu nk'uwakazi nkako mu gihe abandi bakabuze nibajije ukuntu umuzima wize gufasha abantu yavuga amagambo nk'ayo kandi akomeje nakomeje kwibaza byinshi ntari kubonera ibisubizo ariko agahinda kanyica hashize akanya wa muganga baravuze ati ndabona udashaka kugenda wagira ngo nta matwi ufite reka nigendere buriya nubona amafaranga uraza niyo miti tuvuze umurwayi wawe niba kandi utarayizana ushatse wamufata ukamutwara n'ubundi ntacyo turamumarira wa muganga yamaze kuvuga gutyo yarangije kwikubura aragenda nanjye nsigaraho nibaza byinshi nakubitaga agatima ku mugabo nazanye arembye nkareba ukuntu ndajya mu rugo kuzana amafaranga nkabona ndasanga atakiriho nakomeje kwibaza icyo nakora muri ako kanya ngo umurwayi abeho ariko ndakibura niko kubona ko ndi gutinda mfata umwanzuro wo kugera mu rugo nkayazana yagira amahirwe nkasanga akiriho cyangwa umwuka waheze nta kundi nahise mvaho nari nerekeza ku marembo ndangije mpagarika moto imwe rukumbi yari ihari motari namurangiye aho ngiye musaba ko yafatiraho kugira ngo ndebe ko nasanga umubyeyi agihumeka motari nawe yarankundiye akandagira icyuma ariko ntegereza ko moto yaka biranga akomeza kuyatari nako byanga natekereza ko ubuzima bwa wa mupapa buri mu kaga nkumva ndushijeho kwanga muganga ndetse n'iyo moto nabonye yanze mpita njugunyira motari kasike mu gihe nkiri kureba ko nabona indi mbona imodoka ingeze imbere ihita ihagarara mu kuyitegereza neza yari yayindi yari itwawe na Remi numvise niruhukije kuko nkurikije umutima mwiza niri nabonanye Remi numvaga ko niyo atamfasha ariko wenda yanyingingira boss we byibuze akemera kungeza mu rugo nkayafata nese nemyegera mu kureba wari uvuyemo nibajije niba ndota cyangwa niba ari umutwe nataye ku bitaro n'amaso akaba ariho nayasize nta wundi yari Olivier inshuti y'akataboneka Olivier yahise avamo arampobera biratinda gusa nubwo twahoberanye ariko nakubitaga agatima ku murwayi wari umeze nabi nkumva ndasuherewe ku buryo nawe yahise abibona arambaza ati ko mbona nkusuhuza ukanyikiriza nk'utari unkumbuye bite ni wa murwayi numvise wazanye mutamuzi mwahangayikiye se Olivier nahise musubiza ati wabimenye ubuzima bwe buri mu kaga arambwira ati uwo mureke unyibwirira amakuru ari kumwe n'abaganga bari kumwitaho ndamusubiza nti
Nawe nuko uvuze Olivier, uwakubwira ko banze kumuvura ngo nta mafaranga afite yo kugura imiti, anabinginga ngo nje mu rugo kuyazana be bamwinditse bakanga. Olivier na Remy nababwiye byose nabo bababazwa n'uwo muganga. Olivier ahita avuga ati ariko reka ngende mbonane n'uwo muswa nkwereke. Ndamusubiza nti oya, nanone umuntu ntiyaba mubi nawe ngo mwishyure kuko ntaho mwaba mutaniye, ahubwo sura yafite ngo yatangiye wenda nze kuyakwishyura. Olivier aransubiza ati oke, nta kibazo kandi byose ni ukugira neza, wasanga ari uzaba inshuti yacu tukaba tuyikuye ku nzira nkuko nawe nagukuye ku ishuri. Ndamusubiza nti si nk'ibyo byose se, ahubwo ugira vuba tugenda ataducika. Twese dukomereza aho bagurira imiti kubera umurwayi nta miti were yari yaratanze, baduciye amafaranga menshi ku buryo na Remy yongereyeho, nyuma baduha imiti tuza twihuta. Tugeze aha handi wa muganga yari yinjiye turakomanga mbona ni wugarutse, ahita avuga ati nizere ko mutaje kudutesha umutwe mudusaba kubindika hano, si mwiduka bakopa, niba ntayo muzanye mujye kugura isanduku yo kumushyinguramo. Nishatse kumubwira nabi ariko nibuka ya magambo ya mama Fiakere ngo mwana wanjye uzirinde kugira icyo uvuga ubabaye, kuko si wowe uzavuga ahubwo n'uburakari buzavuga. Wa muganga namuhereje imiti, ba Olivier bo amashagaga yari yashize, ahubwo bumiye kuko bumva imvugo nk'iyo iva ku muntu ushinzwe kuramira ubuzima bw'abantu. N'ikintu cyari kibababaje wa muganga yaragiye tugaruka kwicara aho wabategerereje, abategereje babaga bicaye ari nako twiganirira. Olivier avuga ati mbega umuganga. Remy ahita avuga ati ariko se koko ni gute Imana ireka guha umuntu muzima ibintu nka biriya, ahubwo ikabihuza ajya huhura abarwayi aho kubakiza. Mwese mvuga nti ubu n'icyizere cyashize uriya ntiyakuvura ngo ukire. Olivier atavuga ati ariko se wa mugani buriya uriya yavura umuntu agakira, ahubwo nungutse agatekerezo. Twese turamubwira tuti tubwire twumve. Olivier arambwira ati buriya hako mbona nta cyizere cyaho, uwakwifatira uwo murwayi wacu tukamujyana ahandi. Ndamusubiza nti ariko icyo gitekerezo uziko ari inyamibwa. Remy ahita avuga ati none se ko nshimye ko twamufasha tukamujyana, ko nta miti wera afite kandi ayo twari dufite yose tukaba twayaguza imiti, ubwo nitumujyana ahandi turishyura iki? Twakomeje kubyigaho. Remy yarazanyemo ibindi bibazo twagombaga kubanza twatekerezaho, tukabona kujya ahandi ku buryo byarangiye tubonye ko bitakunda kwavaho kubera ubushobozi buke, twemera gutegereza Imana igakora ibyayo. Twakomeje kwicara aho hashize akanya nibuka ko n'icyo munda gikeneye icyo mu nkono, niko gufata nimero ya Karine ndamuhamagara mubwira ibyatubayeho byose, ambwira ko ntava kwa muganga ntamenye amakuru y'umurwayi, ahubwo wagiye kureba uko yatugeraho. Twakomeje kwicara aho ntangira kwingingira ba Olivier ngo batahe, ariko banga kuhava. Bambwira ko nabo bazahava ari uko umurwayi apfuye cyangwa atashye. Umurwayi nawe twabuze uwo tubaza amakuru kuko umuganga ya watunyuragaho yabaga ari wa wundi, kandi nkurikije amagambo yari yambwiye numvaga ntakongera kumusubira imbere, ku buryo ngize n'amahirwe ntakongera kuvugana nawe. Amasaha yakomeje kwicuma, Karina tugeraho ndetse na mama Karine batuzanira ibyo kurya, bifuje kubonana n'umurwayi ariko birangira nabo batamubonye kuko aho yararwariye bitari byemewe ko umuntu yahagera. Mama Karine ndetse na Karine basubiye mu rugo. Icyanshimishije nuko nabo bansabye ko ntarambirwa ngo nsige umurwayi, ahubwo mama Karine ko agiye kwitegura akazi akamusigaraho akamurwaza. Nyuma yo kubyemeranyaho n'abasezeyeho baragenda, nanjye nsigarana na ba Olivier ari nako tuganira. Twakomeje gutegereza amasaha menshi cyane kugeza ubwo twatangiye kurambirwa, twatangiye kwibaza niba umurwayi wacu yapfuye ariko bakaba banze kumuduha. Nibazaga impamvu itumye byibuze bataza ngo bamutwereke twongere tugaruke. Hashize akanya tubona umuganga araje, noneho yari undi w'umukobwa. Uwo mukobwa yaratwitegereje, nanjye numva ndamwenyuye kuko nari mbonye uwo nabaza umurwayi wacu uko ameze. Niko guhita duhaguruka kuri za ntebe twari twicayeho tugenda tumusanga. Uwo mukobwa agikubitana amaso na Remy yaramwitegereje. Remy nawe aho yari ageze arahagararaho, natwe turikanga mbajije Remy icyo abaye, mbona aranyihoreye. Ibintu byabaye ibindi, gusa buri wese yibazaga ibiri kuba bikamuyobera. Mu kujya kubaza wa muganga amarira yatangiye gushoka ku maso ye, mbona icyari itaburiya gihindutse mushwara. Noneho twibajije ibyo ari byo,
buri wese atangira gukeka ibye, umwe ati wenda hari nabigeze gukundana bakaba baranganye, abandi ngo wenda bakundanyeho baza gutandukana nkanjye na Yvonne. Mu gihe tukiri muri ibyo ari nako twibaza ibibazo byinshi, muganga yahise abangira amaguru ingata. Iyo ataba yerekeza aho Remi yari twari kumufata ngo arasaze, mu kumugera aho yamuguye maramuhobera biratinda. Muganga atavuga ati Remi ni wowe cyangwa ndarota. Remi atavuga ati Chantal uracyabaho, disi ndabona waranakuze. Akivuga gutyo numvise iryo zina Chantal atari ubwa mbere naryumva, niko gutangira gusubiza ibihe inyuma ngo nibuke aho naba nararyumvise. Naje kwibuka ubwo Remi yatubwiraga amateka ye, nongera kwibuka tubwira mushiki we wamusiganye na mama we na se, nibuka ko yitwaga Chantal. Nongeye kubitekereza ko bahoberana, isura yari imwe, niba atari uko nari narabibwiwe, ariko barasaga neza cyane. Ako kanya Chantal yongeye kurira, noneho amarira aba menshi. Njye natangiye gukoma amashyi kuko nari nzi ko ayo marira ari ay'ibyishimo. Abantu aho kureba barahoberana, ahubwo bose barahindukiye bandebera rimwe ubanza nirimo mbasakuriza nkatuma batirebera ibyiza. Burya ntawe bitanezeza kubona musaza na mushiki barimo bahoberana nkitaye kubambonaga, ahubwo nongeye urusaku rw'amajwi iyo mba ntambaye kakamba rubanza n'impindu n'impundu nari kuzivuza. Hari umugabo umwe wahise aza mfata amaboko ngo ntakomeza gusakuriza abarwayi, nshaka ko mwishikuza ariko andusha imbaraga, avuga atari kuziko hano hantu ture harwarira indembe. Ndamusubiza nti iyo aba waruza amateka y'abahoberana ntiwamfata akaboko ngo ntakoma amashyi, ahubwo nawe wari kuba umfasha kuyakoma. Aransubiza ati ngaho mbwira se nanjye numva ibyabo. Ndamusubiza nti wa mugabo namubwiye bike muri byinshi byabo, natunguwe no kumva yahinduje amashyi arayandusha, burya koko nta utakwishimira ibyiza. Twakomeje gukoma amashyi ari nako tureba barimo bahoberana, sinzi uko hari undi muganga waje ahita avuga ati Chantal wowe ndagutuma ukaza kwiri guhoberana n'abasore hano, okay reka mbyikorere ubwo uraza kubisobanura. Chantal ubwoba bwaramutashye, bigaragara ko ari umuyobozi we, ahita arekurana na Remi amubwira ko aje natwe dusigara aho ngaho. Mu kanya gato mama Karine ndetse na Karine bari batugezeho batubaza amakuru y'umurwayi, tubabwira ko tutayazi, niko kwicara ku ntebe ari nako tuganira. Nyuma y'iminota mike wa muyobozi yahise agaruka atubaza niba ari twe turi kumwe n'umurwayi, turamwikiriza. Aravuga ati umurwayi wanyu bamaze koroherwa, yari afite ikibazo cy'inzara ku buryo haburaga gato ngo ashiremo umwuka, ubu rero tumaze kumwimura, mu nkurikire mbere kaharwariye. Muganga yatugiye imbere natwe turakurikira. Mu kugera mu cyumba twasanze wa mugabo koko yicaye ku gatanda, numva ndatunguwe cyane. Twatangiye kumusuhuza ageze kuri mama Karine bagikubitana amaso, tubona hise yitura hasi.